nyine akantu kazabona ko ntakuye amajwi handi koko twari kumwe nuko nkubwira ikintu kagikora ngaho dori mbogo dori mbogo dori mfubu dori mara dori mbogo dori mfubu dori mara uzazurebe urwanda rw'abanyarwanda Jero Valentina nabyirutse nkuramwe kanzimwe nkura nitwa amacuri nta peti nari nteye pe inzara iraturya amabera aramera subirayo kubera inzara amabera aramera subira mu gituza kubera inzara n'ukuri irabari inkuru bakora aba banyamakuru bagenzi bawe ngo bajye bakora inkuru za praka warabibonye no kuri bari abana bimusanze yego bakunda gukora inkuru bakediting umuntu ngo aratwite mbere yuko amushyira atwite bajye bashyira wayimuteye naho basanze basambanira ariko ngiye Valentina ntayo nta niyo nzanarinda mpfa nta niyo nkuye mu ntamara sazatakiri kuzimu oya ntuzashaka umugabo se oya ndavuga mu rwego rwo kuvanga umuntu aratwite ngo idirihe ngo yawayikuyemo ngo yagiye he zari inkuru zo kubeshya bakoze ngira ngo ni bakamana bazishyiragaho ngo bari gushaka amazi yuzi none navuga ngo iki kamana urugendo TV ariko nkunda kuvuga ngo abapasiteri nk'abo ngabo wa mukobwa uri kusanga pastoro muri biro ugasanga pastoro muri biro ukajya gusomana nawe ibyo birakureba urumva nta mwigisha nta nuwiga batera nkunga mwese ni inshuti zanje bifurije umunezero ibihe bidashira kuba turiho twese tugihumeka iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza yaraturinze turacyahumeka iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza abana n'ababyeyi turacyahumeka iryo ni ishimwe rinini imbere y'umukiza iyo ni indirimbo yawe cyangwa ni iyo mu masengesho cyangwa nakoze ngiye ubwanjye Valentine iyo ni yawe ni ukuvuga ngo nyuma ya dore imbogo iyo nigiye gukurikira umukristo ngiye muri entertainment nkubwira ko navuye inyamasheke mbirota kugeza hano uyu munsi muri kizakandi kavuga ngo Yesu na se nta mikino bagira urumva Yesu na se mikino bagira rero Yesu na se cyangwa ubihoreje yego twabwiriwe yitwa Imana yego twashonje yitwa Imana yego ya wambaye ubusa yitwa Imana ibyo wakora byose rero ntacyari aracyari Imana ariko tubwire ijambo ririmo riragufasha ndumva ndi kugenda mfashwa reka tubasuhuze mwese aho muri hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye bigize isi aho uri hafi na kure wiyumvemo ikaze ndetse n'amahoro y'Imana ndetse amaboko magari y'Uwiteka aracyari kumwe nawe ibibazo byose waba urimo ariko ujye wibuka yuko Yesu wacu yanesheje kandi agifite imbaraga uko yarari kera igihe yagenderaga hejuru y'amazi ndetse n'igihe yahinduraga ubukwe bw'ikana gakoramo igitangaza abantu bose bakamumenya ndetse n'uburyo yazuraga abapfuye n'uyu munsi iyo mirimo yayishobora njya ntangazwa cyane n'abantu ushobora kumva bahinyura imirimo ye ugasanga keshi barirukanyira mu bapfumu n'indi n'ahandi hatandukanye ho gukirira ariko reka mbabwire ngo amahoro adatangwa n'amashuri n'amafaranga n'imiryango ndetse n'ubwenge n'ubwiza abonerwa mu mwami Yesu Kristo gusa njye ni habi nk'ibisanzwe turi kuri KJ Pro TV aho tuba tugenda tuzenguruka isi yose ejo mutubona state ahantu hatandukanye umunsi mukatubona mu Rwanda ejo muzatubona i Burundi twebwe tuzenguruka isi yose tugenda tubegereza abantu batandukanye ariko kandi muri ya magambo meza yururutsa umutima turi kumwe na none araza kutubwira sindi bumuvugeho byinshi aba yitonze cyane hari impinduka araza kutubwira ariko mwagiye mumumenya ku izina rya Dori Mbogo ubwo araza kutubwira gira impamvu nubwo beshi cyane bazi impamvu ariko araza kuduhamiriza kuri KJ Pro TV cyane ko twebwe ari ubwa mbere agaragaye ahangaha reka dutangire tumwakira Dori Mbogo amakuru ni meza turashimira Imana ko witonze cyane se ego ntago nitonze nakureka ngo ubanze ufashe yawe ubu mbonye imbogo reka uyibonye si imbogo ko ziba Nyagatare ziba Kigali wewe wayibonye Nyagatare uravuga uti Dori Mbogo amakuru dufite agiye atandukanye nawe urimo urayumva ayahe ntago uri kuyumva
nyine na yahe makuru. Okay, ubwo atazanturukaho reka twigarukire mu kiganiro nyirizina. Reka twigarukire mu kiganiro nyirizina tuguhaye ikaze kuri KJ Pro TV. Tuguhaye ikaze kuri KJ Pro TV. Amakuru muri no minsi. Makuru ni meza. Suhuza abantu bawe bagukunda byanga bikunda kuri KJ Pro TV hari abantu bagukunda tukurikirwa n'abantu benshi cyane bari mu bihugu bigiye bitandukanye twebwe dukorera ndeka mvuge ko ari umurimo w'Imana muri Amerika ariko uyu munsi twageze I Kigali twagiye duhura n'abantu benshi batandukanye tunahuye na Dore Imbogo abantu bankunda rero Imana ibaho umugisha abanyangabo nakazi kabo Abanyanga ndabakomeje bumve bakomeje. Hari abantu bakwanga se ubu? Hari umuntu wose ugira umwanzi niko bakubwiye. Dutangira ikiganiro wambwiye ko wakijijwe. Sibyo ko nta nuwo nzi ariko niba nahari yumva. Dutangira ikiganiro wambwiye ko wakijijwe. Ari nayo mpamvu tugiye kuganira cyane. Nakijijwe se ngewe nigeze mu mupagane giye cyo. Ariko reka manze nkubwiye. Ninjiye muri iyi umukristo. Ninjiye muri entertainment nkubwira ko navuye inyamasheke mbirota kugeza hano uyu munsi. Muri kizaka kavuga ngo Yesu na se nta mikino bagira. Urumva? Yesu na se mikino bagira rero bakorere cyangwa bihoreje. Yego. Twabwiriwe yitwa Imana. Yego. Twashonje yitwa Imana. Yego. Ya wambaye ubusa yitwa Imana. Ibyo wakora byose rero nta cyari. Aracyari Imana. Ariko tubwira ijambo ririmo riragufasha. Ndumva ndi kugenda mfashwa. Ijambo rimwe rirafasha. Njya nkunda kubwira Imana nti nta mayetaje mfite nta n'imodoka ari kushimwe kuko nkiriho. Yego. Kuko aka kanya ari umukira aka kanya umanitse. Umubiri uri kumurya. Nange nzari kundi umubiri wose nawe umubiri ukamurya. Yego. Ubwo rero kuba nkiriho ngihumeka nishimwe rinini. Hari indirimbo njya nkunda kuririmba ivuga ngo batera nkunga mwese n'inshuti zanjye. Bifurije umunezero ibihe bidashira kuba turiho twese tugihumeka iryo nishimwe rinini imbere y'umukiza yaraturinze turacyahumeka iryo nishimwe rinini imbere y'umukiza abana n'ababyeyi turacyahumeka iryo nishimwe rinini imbere y'umukiza iyo ni indirimbo yawe cyangwa niyo mu masengesho cyangwa nakose nje ubwanje Valentine iyo ni yawe nukuvuga ngo nyuma ya Dore Imbogo iyo nigiye gukurikira ariko hari izindi nyinshi nyinshi sinzi impamvu rubanda rwisizemo Dore Imbogo hari izindi nyinshi ariko ntekereza ko ari uko Dore Imbogo ariyo yakwitiriye niyo yavuyeho ubustari Buri wese aba akunda icyo bashaka urumva indirimbo yakumenyekanishije yakuzamuye ntago wakibaza impamvu bayikunda bakunda icyo bashaka kimwe n'ukwavuga ngo gisupusupu iyo yitwa gute Dore Imbogo iyihe iyo wari uri kuririmba yitwa Ishimwe iyo ni Ishimwe urimo urabwira Imana guturuka inyamasheke kugera muri Kigali ko uyifite Ishimwe kuva tukiriho tugihumeka nishimwe nishimwe ntago nshimira kuko navuye inyamasheke kuko ni hafi kuva tukiriho tugihumeka nishimwe rinini kuya abantu bapfuye wiga byinshi iyo ubonye umuntu yapfuye wiga byinshi uyu munsi twebwe kuba tugihumeka na amahirwe uyu munsi umuntu arakizwa ejo akagwa gutyo gutyo Dore Imbogo uyu munsi urakijijwe ejo wagwa na uru muntu ubona biterwa n'iki wowe n'izihe ngamba ujye ugira kugira ngo utava mu byo kwizerwa kugwa kw'abantu bubu uruhande rumwe haraho usanga ari umururumba yego haraho usanga ari irari nko kuba pastoro hari igihe usanga umupastoro yarasezeranye akavuga ati vision tugezemo niba mugenzi wanjye afite umugore wize uri umugore namushatse kera ubunda muhazi urumva akamureka akazana uwize uwo ni umururumba yego bo hari uvuga ati noneho rero ndashaka kuryamana n'uriya mukobwa ni mwiza ndamureba nkabona ni mwiza n'umurokore wanjye n'umukristo wanjye iryo ni irari ariko nkunda kuvuga ngo abapasiteri nk'abo ngabo wa mukobwa uri kusanga pastoro muri biro ugasanga pastoro muri biro ukajya gusomana nawe ibyo birakureba urumva nta mwigisha nta n'uwiga bose ni kimwe umururumba uri kuvuga kubera icyo umuntu akizwa atari yafata umwanzuro wo kuvuga ngo ibinda bitaye ndakijijwe neza pastoro ntatera
iterambere ribaho cyangwa se indangagaciro izatuma utabana wabyashye yego wa mugore ujya kumushaka wamushatse umukunze umushaka ari mwiza rero wimwanga ngo nuko ngureba pastor runaka ngo afite umugore wize ibyo ba pastor beshi barabikora bari no kudevurusa cyane pe ukumva ngo pastor runaka ngo yashatse umugore mu dogiteri uwo mugore ntibazabyarana nawe ataya abana be n'umugore we yashakanye agiye gusanga wa wundi ngo nuko afite ya ndangagaciro ngo nuko yize eh rero harabazabazwa byinshi kuko bazi byinshi watubwiye kubaza igihe kinindi mu gakiza ni nayo mpamvu tugenda tukubaza ibibazo bijyanye n'ibyo umuntu yakwibaza mu buzima busanzwe ari nkawe hari ibintu byinshi dore imbogo byagiye bimuvugwaho ngira ngo bimwe wagiye ubyumva cyane cyane binajyanye n'ibyo ngibyo byo guhura n'umugabo cyangwa se byo gutwita byo gushaka wagiye ubyumva aba banyamakuru bagenzi bawe ngo bajye bakora inkuru za praka warabibonye no kuri bari abana bimusanze yego bakunda gukora inkuru bakeditinga umuntu ngo aratwite mbere yuko amushyira atwite bajye bashyira wayimuteye naho basanze basambanira ni ukuvuga ngo dore imbogo kwari ugusebya umurimo w'Imana ntabwo byari bivuga ngo abashaka inkuru ariko ngiye varatina ntayo nta niyo nzanarinda mpfa nta niyo nkuyemo nta marasa azatakiri kuzimu oya ntuzashaka umugabo se oya ndavuga mu rwego rwo kuvuga ngo umuntu aratwite ngo idiri hengo yawayikuyemo ngo yagiye he zari inkuru zo kubeshya zari inkuru zo kubeshya yese abantu badukurikiranye uyu munsi twamuzanye ngo tumubyaze akari murori mumenye neza Valentina impamvu abantu bagiye bamubona inkuru zigiye zitandukanye aduhamirije ko kwari ukubeshya gihagaze neza mu murimo bakoze ngira ngo ni bakamana bazishyiragaho ngo bari gushaka amazi yuzi none navuga ngo iki kamana kamana urugendo TV umwana w'umushumba umwana w'umushumba kamana rwose turamushuhuje nibaze ko views yazibonye hanyuma kugeza uyu munsi indirimbo yindi iyo ya gospel maze kuturirimbira abantu bayitege ryari ntago indirimbo ikoze kandi njyewe twanagize manager dukoreshereza indirimbo zigera murenye gusa turahagarara iyo ngiyo ntago ikoze iyo ngiyo ntabwo ikoze nta ni ngo nabeshye abantu ngo nzayikora nese manager kuki yahagaze manager gari gi ubona ukuntu uso ibihumbi bya 500 ukabona naho bigaruriza ukituriza kuko we nta mwanya yabona wo gupanga bivuze ngo dore imbogo ntari kubyarira umusaruro aba managers rero niba yibere mu kwica mu bucuruzi bwe ashobora kutabona umwanya w'ibitaramo ubwo rero kandi mba numva icyawe ntabo kijya uyu munsi uramutse ubonye undi manager tayari mwahita mukomezanya cyangwa yarakubwiye ati reka mbanze nke muri ibi ngibi dukomezanya oya nta nicyo yambwiye ariko ngaruka kukuri nkavuga nti niba umuntu atanze ibihumbi bya 500 ntagireho abigaruriza nta mpamvu n'imwe yo kuguma atanga ndi yego niba nta mwanya afite wo gukora ibitaramo ibyo bitaramo akaba ari byo binjirizamo si tubizi yego ubwo rero ashobora kuvuga ati ibi narabitanze sindabigaruza reka mbe mparitse uburenganzira bwe ubwo ni ukuvuga ngo uracyategereje uri hagati nk'ururimi ntabwo uzi ikijya mbere niba azagaruka cyangwa niba atazagaruka inkwakuzi ikubonamo umushinga wa nyawo yahita igusamira hejuru KJ Pro TV urayemerera tukubyaza umusaruro ndayemerera imbere ya kamera ndayemerera nta kibazo aha hanyuma nk'umukobwa nk'umukobwa ukijijwe yagakwiye kwitwara gute muri ibi bihe nibyo tumaze kuvuga umukobwa ukijijwe wabyirukiye mu itorero abashumba barabahinduranyije bazanye umupasiteri hari ukuntu umuntu abaho kamere y'umuntu imuzamukamo niyo yaba ari mu ijambo akavuga turi amukobwa ni mwiza uri amukobwa ariko wamutereta hakaza kubigiye muhurira muri biro urumva ukajya muri biro kwa pastor niba ugeze kwa pastor akakubwira ati makabizo wamubwiye ko kuvura avuka ngera Valentina nabyirutse nkurira mu ikanzimwe nkura nitwa macuri nta peti nari nteye pe na peti nari ntena kuze ndi umukene nkabana na mama tukajyana kubagara ibishyimbo n'ubunzi kubagara kubi kubagara isahani n'ibishyimbo inzara iraturya amabere aramera asubirayo kubera inzara amabere aramera asubira mu gituza kubera inzara ni ukuri ubwo ndabyibuka yajyaga apatana imirima y'umusaza witwa Nzanana tukaba tuyibagara kuva mu gitondo kugeza saa cyenda yego noneho rero uwo mukobwa wo mu cyaro azakura ataza akabizi icyo ari cyo nimba ivuga ababyumva
yumve ntago ari ukwihandagaza azaba atazi gusomana icyaricyo rero numubwira ngo soma nzakubwira nti simbizi sinarabikunda kuko ntabyo na simbi gitabo nzana kubwira nti ntago mbikunda kuko ntabyo nakoze rero niba pastor akubwira ati tujye muri biro mwagira mugasomana ikirakurikiraho nukugira gute no gusambana ngewe singa ya wawundi ufite irari ndaga ya wamwigisha aya kwigishije wiziki yego nizihe mbuto uragaragaza wese nje rero nibo ngaya nta kindi yego rwose nago babyoroshye uyu munsi wabaye umustari imishike ibintu byo guhinga wabivuyemo sibyo ari nayo mpamvu naryashimira ibyo kuburiho kuri yandirimbo waturirimbiye abantu bo mu cyaro kumva dore imbogo yarabaye umustari uyu munsi ushima imana iyo usubiye yo gusura ababyeyi niki bakubwira ni gute bagufata cyangwa ntunakijyayo dore imbogo umva abantu njyayo neje ubundi namaze ibyumweru bitatu bikurikiranye njyayo njya mu bukwe Imana ikambuza kubujyamo ariko nkabujyamo ku ngufu kuko niba nambaye agakweto k'ibihumbi 20 niba yambaye agakweto k'ibihumbi 20 nk'umuntu wabyirutse nambaye bodaboda nifuzaga ko bakabona kandi rero nimvuga ntibavuge ngo mbirase nk'umuntu wabyirutse nambaye ikanzu nkambara ikote rya 15 nifuzaga ko baribona ubwo rero byanze bikunze numvaga ko nagiyo nanjye bakabona icyiza nagize gute nagezeyo ikimana yakoze nagiyo ku ngufu nkajyo nkangiza amafaranga akambwira ati amafaranga n'ay'inzu urica amafaranga y'inzu ntindagiyeho kandi uzanyishyurira nagiyo ku ngufu kugira ngo bamenye ko hari ikimana yagize gute yakoze kuko ndibuka najyaga ntingira igihumbi ava mu gitondo nkageza saa 9 hakaba igihe numva umugongo uri kunjya nkavuga ariko mana ahantu ubu ndahusa ese ubu n'ahandi hantu wankurira amafaranga arenze igihumbi aka kanya kanshyira kuri YouTube kavuga ati minota 10 ukorera ibihumbi 10 cyangwa ukorera bitanu urumva yuko rero nta shimwe rirenze baba bagomba kubona inkweto yawe ya kenze wambaraga bodaboda muri uko wibagiwe muri cya gihe n'amabere yazaga agasubirayo nuko rese nyamara ubimubwira nuko uragira ngo ni nuko ariko nyamara Imana yakoze imirimo inzara irakurya ikakurya neza neza burya hari ibiryo tutarya njya nkunda kubwira Yesu nti ushimwe kuko nanjye nageze kuri rwagwe kujya kukatisha inyama no kuri kw'Imana nk'abandi twabagaho tukarya ibishogoro n'igitoki ubu uyu munsi hakaba igihe tubirya bitagira umunyu yego tugahera ku wa mbere turya ibishogoro n'igitoki cya kayinja bo mu cyaro niwe bakize mama abasirimu ntabwo babizi yego ariko nabona aka kanya njya gukatisha inyama yego nabona icyiciro cya mbere bagikuye he yemba bandakura mituweli nkabona mbonye ibihumbi 10 byo kumango niyishyure yego ra kaminuza nise na diplome member rwaho numva rero ari imbaraga zande z'Imana uyu munsi urajya kuri busheri ukavuga uti nta mvange nshaka nshaka amaroti yonyine nuko rero twavuga Yesu ubukira bugacya merutse kujya mu bukwe turi muri kiriziya mbona umukecuru afite agafuka mu ruhago ndamaze se kuwaje mu bukwe ukazana n'agafuka ukavuga twe mu ruhago utafunze neza akagafuka akajyanye ati ni nta handa ajya kuyi hoteli nje kwa kakadeni bakampa batakama ibyo birabareba nari mfite amafaranga agera ku bihumbi hafi 20 mu isakoshi harya ubwo yari butaka burara yari bugera bakamwima iki ideni nkumva ijwi rimbwira ngo mpa amafaranga 1000 cyangwa 2000 ndangije amafaranga namarambwa ati Imana izaguha iki umugisha rero buri wese ku rugero rwe hari imirimo myiza yibuka Imana yakoze naka hari igihe Pastor Theogene reka muvuge ntaga zigera vuba mu mitima y'abanyarwanda ari igihe byamurengaga ukabona Pastor aragaramye azamuye amaguru n'amaboko ahereje Imana icyubahiro urayazamura utitaye ahuri n'abari kukurebe ukayazamura kuko nimba iri iwacu mu cyaro umwana kugira ngo abone amafaranga 10,000 uyabona wagiye gukora mu ruganda rw'ikawa yego kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu ukorera icyatanu bagahembera iminsi 15 warurenda ruri ku maboko waryamye nta gasabune nta mavuta yasigaga igikotoro cy'iryitanu yego nacyo kukibona zabaga ari intambara none aka kanya ndagenda nkagura amavuta y'ibihumbi 10 nkajya aho abandi bagore bose bakire bagure wayihereje icyubahiro ubundi ubwo rero ni byinshi nayishimira pe bukira bugacya tujya kuvuga Imana ntabwo tukavana
Ntago twava aha hantu. Ntago twahasa. Ngira ngo umusuri kugenda usatira umugoroba cyane. Ariko ni nayo mpamvu tutari butinde, ariko kandi nzi neza ko tuzongera tukaza tukavuga Imana amasaha yose ashoboka, kuko Imana yagiye ikorera abantu beshi bagiye batandukanye ibitangaza batari biteze. Uyu munsi igenda ifata ibyo umuntu yabonaga bidafatika, igenda ibiremamo ibintu bifatika, kandi si ugufatika gusa, ahubwo iremamo imibi byibushye bya bindi abantu bazareba bakabona ko Imana yakoze, kandi birushije amaboko abana b'abantu icyo umuntu yari bwishoboze. Imana ikora iki? Imana ikora ibitangaza. Ngiye nabyirutse nzi ko nta muntu ukora ibyiza sibye Kagame. Noneho ahantu hose yabagari nageragezaga kugerayo, nigeze mva inyamashake ngigako n'amaguru. Ngigako ndagezi gako. Ngigako he. Mu Bugesera. Abasirikare nibo bariyo. Mu Bugesera. Bari bamaze iminsi batubwira ngo ari ngo ari gako ngo yakiri baso by'abaturage ngo kandi nta basubize inyuma. Ngiye numvaga ko nimubona. Namubaze nzamusaba igishoro. Kuko nabyirutse numva mfite gukora ariko nkabura ahantu muri gishoro. Nagigako ngeze y'abasirikare baraseka barumirwa. Ati perezida nta washa hano ni mu ishyamba. Abamushaka bamusanga muri village Urugwiro, numvaga ko ari muri hotel ikomeye. Ati bamusanga muri village Urugwiro niho yagirira iki ibibazo. Ariko ndashimira Yesu wasizeho uyu muyoboro. Ngiye mu rya kuri YouTube akambara ubusa. Yesu yashyizeho umuyoboro. Bigeze bavuga ngo YouTube bazayifunga ngo kubera biriya bintu bakoreraho by'amaporono n'ibiki. Ariko ndamushimira yasizeho uyu muyoboro kubera impamvu. Yego rata. Kuko yaravuze ati hari umuntu uri muri Amerika ushobora kuba yahava miliyoni. Nabo wa miliyoni sinigeze nyibona. Sinari nzi ko ibara. Ariko nagiye kumva numva umuntu wo hanze ati mbemere miliyoni ibihumbi ijana. Ubwo rero nta gitangaza kiruta iki, wabwire wari ibishogoro. Nakiye byakunaniye wiri ubusa. Kugira ngo ubone amazi ni ikibazo, kugira ngo ubone igihumbi uri kukibona saa cyenda. Uzagura umwenda, ugura inkweto, ugura agasaha keza nk'abandi. Uzambara ikanzu ibihumbi makumyabiri, njya nkunda kumubwira ntushimwe kuko nambaye ikanzu ibihumbi makumyabiri ntayambariwe n'umugabo wasambanyije. Yego. Kuko numvaga ko nta niyo ya. Ubwo ukuntu najyaga ngiye amasheke, nkajya ku karere ngo mfite impano ngo ni mu nzamure ngo mfite impano, nagira mu icyazo naraba amakorosa hari kugira ngo ngere ku karere. Ndashonje nta na 500 mfite yo kungezayo. Ariko ubu nahagara kuri leta umugabo ameye akanyura hati dore dore imbogo akampara ifuti we. Ivan habicyuba mama mu gitanga ubuhamya ati uza kuvuga Imana ucomotse, aho ucomotse hose haba mu kabari haba mu buraya n'akazi kawe, ariko izaguma yitwe Imana. Yego rat. Mwakabyaramwe bakunzi ba KJ Pro TV ni Dori Mbogo. Ikintu gitangaje ni nge wavuze ngo witwa Dori Mbogo ntiwigeze wivuga, twahise dufatiraho. Abaya baranzi bose bazi ko nitwa Valentine. Kwese dufatiraho hanyuma uko ibintu bikomeza biryoha, ndavuga ni ushaka urivuge dutaha cyangwa uhaguru kurenga nta kibazo. Ariko izina ni Valentina. Ntago byari bwahinduke ngo wite nka Kava i Kigali niko bigenda iyo umuntu ahageze cyangwa Veyi cyangwa Ve. Nta bintu by'ibizi nanjye niyita. Gusa ndashimira Imana ko isuka y'inshuro yayimvanye imbere ikasimbuza kamera. Naryamaga mvuye guhinga nkumva ndananiwe, nkabona amakamera menshi imbere yanjye, nkabibwira mama Matese warasaze ati wenda se ati n'imbaraga z'Imana wenda uzabibona. Ndibuka umunsi Ange Kagame apositinga Dori Mbogo ngo ntajya ahemwa kuyumva, nakoranye n'abanyamakuru bagera muri batatu. Na Kerema uriya namubonaga kuri televiziyo. Uwitwa Yago namwumvaga gutyo. Uwitwa Rene namwumvaga gutyo. Ntawe nari mfite ubushobozi bwo kwigezaho. Yego. Ariko ndashimira Yesu. Yesu araguterura gutereka ahantu hose. Mani shimi. Ndashimira kwa rugendo ruri ahantu kure cyane bwari ubuzima bugoye. Ariko nafata amavuta nkisiga, nkafata parufe nk'inyange gisaho nkagenda nkajya mu cyaro. Ndamushimira ko iyo mpuye n'umukecuru ushonze mfite igihumbi ntakimwima. Imani shimwe rata. Uyu munsi abantu batarasobanukirwa Dori Mbogo wababwira iki? Dori Mbogo ni nk'impano ijuru ryanyihereye. Kuko mu bihangano byose nakoze nicyo gihangano cya mbere cyakunzwe. Ntabwo ari igihangano cyo kuramya no guhimbaza pe. Ariko nicyo gihangano cyakunzwe. Kandi igihangano urimo wivugira ibyiza by'u Rwanda nk'umuntu ukunda igihugu. Ijuru ryampaye ntabwo naba mbeshye. Kuko nayigiriyeho umugisha mwinshi. Uwamamagara wese atakiri ibihumbi ijana arambwiraga ati Dori Mbogo. Uwamamagaraga wese atakiri 50 yarambwiraga ati Dori Mbogo. Rero
imana ibizabesha mu bisimbu kundi imbogo ntibamo eh ntago kundi imbogo ko kundi mara kuko imbogo uri igira amahane ariko mara ubona ko iteye nk'ihene unayigera hikiruka eh igasimbuka cyane kabikunda ukuntu simbuka igayitire gusa nuko imbogo wari warayibonye za Nyagatare niwe nayibonye Ok, turagenda tunegera ku musozo ariko kandi ndabizi neza ko nitugutumira uzongera ukaza. Nzaza nta kibazo. Nk'isomo wize ry'ubuzima kuva icyo gihe uhinga imishike no muri iyo nzara. N'uyu munsi uvuga ko hari ikintu gifatika Imana yakoze. Isomo byagusigiye nawe wabwira abantu isomo kabisa rifatika nirihe hari igi imana igukorera ikintu hari imihigo wahize yego ubu ngiye narahize ngo imana impa ibihumbi ijana ntago naramuka bari ngo ndi kunywa mayoga icyo kintu tukiziranwe kuko sinanazishobora yego nimba mvuze ngo impaye miliyoni ntago ndishimira ngo reka ngo ngiye kumenya ngo kumazi ngo igisenyi ngo ngiye kurarayo ahubwo ndavuga ngo icyampagahene icyampinka mama nabona yanka nawe ntari bwifuze ifumbire mama nabona yahene ravuga ati ko kuyu umwana z'ubwenge byakora bigize umu Yego ari cyo mparanira nta kiki Yego aha hanyuma ibintu nka bitatu wabwira abakunzi bawe bagukunda ni bihe abakunzi banje ba abafana banje ndabakunda cyane nk'abantu bagerageje guhura nanje imana ikabakoresha bakandemera nk'urugero Bruce Melody imana izabaho umugisha pe Yego kandi izabahe kuguma kuramba ese ntizaba karanga niko njya ngo Na mwana w'umuntu si zakaranga ntago bibaho bambe nta mwana w'Imana si zakaranga ngo bikunde. Yego. Wigeze kuyikorera ntago uzamukaranga nta nubwo azatungura. Yego. Okay, Imana iguhereze umugisha mwinshi kandi ikomeze gufate ntuzasubire mu cyaro igikora ibitangaza. Oya ariko nguma mbwira Yesu nti niyo nasubira ariko nkasubira yo yankatari yindagizo. Yahe natari yindagizo. Cyangwa ntacyongera kuvuga ngo ndakura hehe isabuni. Yego. Cyongera kuvuga ngo mama ararya ibiryo bitagira umunyu nta kibazo kuko icyaro ntiwacyanga ni hiwacu ntabwo abantu twese twaba dufite ubuzima bwo kuba ikigali hari giye byanga kuko ubuzima bw'ikigali buba buri hejuru cyane ukavuga ati reka nsubire mu ntara cyangwa ibiraka bigahundura ukabona amafaranga ni make ntabwo icyo giye wajya kugurisha icyo wagezeho ngo nugira ngo ukunde ube mu mujyi ujya no mu ntara kigali ukaza nko muri weekend nta kibazo ariko icyo mbwira abanyarwanda ndetse n'urubyiruko rwose Yesu ni umugabo wumva kuri yego iyo mubwirishije ukuru ko ariko kose arakumva yego ni umwana mwiza ndamukunda kandi hari isengesho rivuga ngo akora ibyo ashima n'ibyo ashaka ni umwana mwiza cyane ahibazwe Yesu areka rero tukureke turabona ko bwije ikirere cyatangiye guhinduka ariko kandi abantu bose bazagukurikirana reka bongere bumve kuri waririmba dore imbogo kugira ngo tuzagire ukuntu tugashyiramo bongere bumve ko ariwe twari kumwe ariko nyine akantu kazabona ko ntakuye amajwi ahandi koko twari kumwe nuko nkubwira ikintu ukagikora ngaho dore imbogo dore imbogo dore imfubu dore impara dore imbogo dore imfubu dore impara uzazurebe U Rwanda rw'Abanyarwanda Ni dore imbogo mu ndirimbo mwakunze cyane Imana iguhereze umugisha dushimiye abantu ba KJ Pro TV aho muherereye hose ku isi iyi ni televiziyo ikorera n'umurongo wa online ukorera muri USA muri Kentucky reka tubabwire ngo Imana ikomeze kubagirira neza twari turi kuzenguruka isi tugeze mu Rwanda duhura na dore imbogo mu gihugu cyacu cy'amavuko aho Imana iri kugenda ikora imirimo tubwiye byinshi bigiye bitandukanye mbabwira ngo mukomeze kumushyigikira kugira ngo atazigera yumva cyitsi negeze umutima abwo Imana ikomeze kubakoresha mukomeze kuzamukana nawe turi gusoza nubundi aho abantu basanzwe bagukurikirana barahaza ariko wababwira ariko ukanavuga ku cyizere cy'umuziki wawe numvise utafite icyizere neza abantu bankurikirana kuri dore imbogo cyangwa se kuri kuregiserage kwa Manibu umubyeyi wacu dukorana cyane cyangwa se kwa Kamana naho turahakorera na social media zawe ufite bwite cyano ndayifite yitwa dore imbogo yitwa dore imbogo iri hindirimbo
zigera murenye niyo yacu. Okay, iyo ngiyo niyo twashaka kugira ngo abantu babashe kumva neza ko dore imbogo ariwe kuko twari kumwe. Imana iguhereze umugisha. Usezera abantu. Tusangire. Bakomeza gukora subscribe ndetse na share kugira ngo dukomeze kandi kugenda tubana muri byinshi bitandukanye ngira ngo urabibona ko wowe udukurikiranye ko KJ Pro TV ikubereye mwisi hose kandi igenda ikubwira ya magambo yurutse umutima dore imbogo ndabizi kagufashije nawe ukihebye uyu uri mu cyaro hiryo cyangwa nandi yatandukanye ubuzima butameze neza uri kumera amabera kongera gasubirayo kubera inzara hari ibintu kwigishije ejo nawe Imana nikugirira neza uzibuke kujya uyihamya mu bantu Imana ibagirire neza ni dore imbogo.